ni ukuri imana ishobora byose ikugirire neza aho iherereye hose ikwiteho iguha ubuzima bwiza iguha impagarike n'ubugingo yego abakunzi b'uru rubuga rero mwese turabararitse muze mu kiganiro cya kabiri cya odiyo aho tugiye gukomeza kuganira tujya kuri ya nyandiko twohererejwe n'uwitwa leon patrick gatete ni ikiganiro kivuga kuri intambara hagati ya Mungu mpungunimana mwese rero ni ukuri witeka abahire abagira neza rwose uwiteka bakubire kenshi cyane ibyo mukora abagira nabi namwe rero witeka bagirire neza kuko ni umugiranezi neza ye ntirondoreka wenda byabafasha guhindukira mukareka inzira zanyu mbi mukareka ubuhemu mukareka ubugome mukamenya ko hari imana igira neza nkuko natwe twabimenye nubwo wenda tutarabikurikiza cyane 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 ngo tube beza cyane ariko amakosa agambiriwe kuko buriya ibyaha biratandukanye njyewe ntakereza ko ba nta nubwo ari ntekereza ko n'ibyanditswe birabivuga wenda sinahita anguha referanse none ariko icyaha kiri peromedite icyaha kigambiriwe fata umwanya ukakigambirira hangiye guhemukira akana kawe ukabipanga ukagira gute ibyo ngibyo wite karabidukijeje ntabwo bivuze ko turi intungane ntabwo bivuze ko tudakosa ariko kameme umuntu akabaho agambirira gukora ibyiza kurusha kugambirira gukora ibibi nizere ko mwese kandi aho muri muguwe neza ubwo rero bikanabahesha nyine kugirirwa neza n'uwiteka kuko purise ugubwa neza purise ufasha n'abandi kugubwa neza purise ukomeza nawe kugubwa neza turagiye rero bushize twari tuvuze twari twasoreje aho umwanda yibazaga niba imana ya nyayo yarafatwaga ite n'abasekuruza bacu mbere y'umwaduko w'abazungu ati ese hari itandukaniro ryari riri hagati yayo abazungu baje kwigisha bitwaje mu kaboko kamwe igitabo aricyo bibiriya kandi bitwaje mu kandi kaboko imbunda twasezeranye ihoho tubwirana ko aricyo tugiye kuba dukurikizaho reka twinjire noneho mu gace y'ise a aho avuga ati imana rurema n'imana rugira aho ngaho rero avuga ko agiye kubireba akurikije amazina bitaga imana ndetse n'igisobanuro ayo mazina yari afite turahera rero kuri imana rurema n'imana rugira agira ati abanyarwanda baheraga ku isi igaragara n'ibiyiriho bakumva ko itiremye wabyemera wabyanga abanyarwanda bemeraga wa ko hariho umuremyi waremye ibyo tubona n'ibyo tutabona kimwe n'abandi banyafurika bose abanyarwanda bemeraga ko hariho imana imwe yaremye ibiboneka n'ibitaboneka ibi byemerejwe mu nama yabereye ikotonu muri benin muri kanama mu gihumbi magana cyenda mirongo irindwi imaze imyanzuro isohoka mu kinyamakuru oker okay, del afrike nimero gatandatu cyasohotse mu gihumbi magana cyenda mirongo irindwi n'umunani kuri paje magana atatu makumyabiri n'umunani ni ukuvuga ngo inama yabereye muri bene mu gihumbi magana cyenda mirongo irindwi imyanzuro yacyo isohoka mu kinyamakuru mu gihumbi magana cyenda mirongo irindwi n'umunani aha naho haragaragaza ukuntu batinzaga ibintu nta kabuza iyi yari intsinzi kuri afurika yose kuko insanganyamatsiko yari iyoboka amana gakondo nyafurika La religion traditionnelle africaine La religion africaine traditionnelle s'affirme par son unité fondée sur la croyance en un Dieu unique, un être suprême qui se dévoile par une théogonie et par les éléments essentiels de la vie dans l'homme et le microcosme et la communauté. Cette unité dans la diversité tire sa raison de la vitalité qui est l'un des principes fondamentaux de la religion africaine. L'univers africain, imprégné de Dieu, postule Dieu comme énergie qui le féconde. L'homme, de ce fait, en se réalisant dans ses œuvres, assure la sacralité du monde. aboni abaisilamu barimo gusenga uo nyine nabo bagire ibihe byiza cyane mu masengesho yabo ww hanyuma u rwanda n'uburundi byashimangiye irangashingiro ry'imyemerere yabo ishingiye ku bintu bibiri bikurikira ukwemera mu mana imwe isumba byose la croyance en un dieu unique un être suprême chakabiri uburyo bwo kugera ku bumenyi b'uwo no kureba isi la voie d'accès à la connaissance de cet être suprême est la contemplation de notre monde créé par lui bereno twarebaganye imana rurema nyuma tugiye kureba ijambo imana mu buryo bwi yigandi imana rurema imana rugira amazina bitaka imana n'iki sobanu kafite. b ijambo imana mu buryo bw'iyiga ndende ijambo imana rivuga ibintu byinshi cyane polizemi terme imana mu gitabo rodiyo de nos lopair volume yacu ya kabiri cyandikiwe i bujumbura igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatanu ijambo imana rivuga ibintu byinshi cyane polizemi terme imana mu gitabo rodiyo de nos lopair volume yacu ya kabiri cyangwa umubumbe wa kabiri nyine cyandikiwe i bujumbura mu gihumbi magana cyenda mirongo irindwi ina gatanu padiri bernardin muzungu agaragaza ko hariho imana sansi propre n'imana sansi derive mu buryo bwa mbere aribwo sansi propre imana bivuze rurema umuremyi na rugira ufite ibiriho byose izi nyito ebyiri zigaragaza isano iri hagati y'imana n'ibyaremwe ku bijyanye n'imiterere y'imana abanyarwanda bayitaga iya mbere haba iyambere nnazko

mu buryo bwa kabiri aribwo sensi derivi padiri bernarde muzungu akomeza avuga ko igisumba byose cyitwa imana mu bwinshi bigatuma tugira imana z'ubwoko bune arizo rezi imana fictif imana matere de divination imana chance e imana ome tukaba tugiye kureba itandukaniro hagati y'izi imana zitari rurema cyangwa rugira cyangwa iyakara icyambere imana fictif kugira ngo twumve neza iki cyiciro dufate ingero bavuga rurema nkwashi laponti kereyateli iri zina rikoreshwe babonye umuntu w'ikigorogoro baba bakeka ko ataremwe n'imana ya nyayo muri uwo mujyo dufite irindi zina ryitwa zirema kwishi barikoreshe babonye umuntu utakwifuzwa kugirwa inshuti utakwifuzwa kugirwaho inshuti kubera igihagararo agaragaza cyangwa se imico afite mu migani y'abanyarwanda dusangamo umugani w'abakobwa bagiye ku mana bayisaba kubasongoza amenyo ngo abe meza muri abo bakobwa harimo imfubyi mukase yabujije kujyana n'abandi ariko imana iramusanga imusongoza amenyo ndetse aba ameza kurusha aya ba bagenzi be ku buryo mukase yamurakariye bitavugwa hari n'imigani igaragaza ko abantu bajyaga kwicyebesha imanzi ku mana ndetse n'ibindi ibi rero bigaragaza ko iyi mana igaragarira amaso y'abantu mu gihe imana ruremayo itagaragara muraza kutubwira uko murimo kubyumva ngendamo ndasoma igitabo cyangwa se inyandiko y'uwitwa leon patrick Gatete izi ngero zose kimwe n'izindi nyinshi zirahagije kugira ngo umuntu utekereza yumve ko ari imana yo mu bitekerezo ari kwiganisha ku mana ya nyayo yibutsa ko habaho imana nyakuri imana rurema imana rugira n'imana y'u rwanda aka kabiri rero padiri bernard muzungu yise imana matere divinasiyo iki cyiciro ni imyumvire gakondo yavugaga ko ubutege ubwoko bw'umwami bukomoka ku mana bivuze ko imana rugira ariyo mutegitsi w'ikirenga w'u rwanda utagaragara ariko uhagarariwe n'umwami ugaragara aha niho tubona ko imana rurema ari imana y'u rwanda naho umwami we akaba imana y'i rwanda ntudusobanurire agatete n'utadusobanurira muri iyi nyandiko nzaguhamagara amagaro bisobanurire ni muri urwo rwego umwami ugaragara yahoraga ajya kureba abapfumu bakoreshaga ibikoresho runaka ngo bamubwire ugushimira shaka ko'imana rugira aba bapfumu babaga ari abahuza hagati y'imana n'umwani ibikoresho bakoresheje bakabona igisubizo cyiza gifatwa nk'ikivuye ku mana entreparentese une, une reponse positive sipoze venire do diwe byitwaga imana zeze dieu favorable ibyo bikoresho rero igihe birangije akazi kabyo byatabwaga ahantu hagaterwaho ibiti byitwa ibimana niba ukuntu abaganda bajya bavuga ngo ibimana hari umuntu wigeze kubisobanura bisobanura ukuntu ntabasha guhita nsobanura none aha ngaha ariko yavuze impamvu abaganda imyanya ndangagitsina bayita imana hanyuma avuga impamvu ibiti byitwa imivumu bababyita imituba yahise bisobanura ntongera mwandikire ndamwibuka neza nakansobanurira nzakaba mu giti cy'umuvumu cyitwa umutuba sinzi niba ndi kubivuga neza cyangwa niba ari bya rindi byange kuvuga yaje no gusobanura impamvu buriya mu mico myinshi y'abanyafurika imana ishushanywa ari umugore kurusha gushushanywa ari umugabo hano hazansaba isukari nyinshi ariko nyine nta kibazo nditeguye inyandiko ya kiriya ivuga ngo ibikoresho byo mu bupfumu byaba ibimera cyangwa inyamaswa nabyo byitwaga imana kuko byabaga byakoreshejwe ngo imana rurema itange ubutumwa ku bantu urugero twavuga n'imana y'intama imana y'ikimasa imana y'inkoko mwibuka mu mugane wa nyiramara itata ngo iyo mwana y'inkoko ngo agenda yahamagara umwana we niba yaritwaga muhamama umuhama we agenda urabi ko iyo mwana y'inkoko itakiye bumva abanyarwanda ubwo rero imana y'urugimbu imana y'umuvumu imana y'umuko urubuga ko hano hajemo imana iza mu biti imana iza mu bintu bijyanye n'ibisimba n'ibindi n'ibindi ibi rero ngo bikaba byarakoreshwaga kugira ngo imana rurema itange ubutumwa ku bayoboye igihugu cyane cyangwa se no ku bantu ku giti cyabo agace ka gatatu karavuga ngo imana shanse cyangwa se imana y'amahirwe imana ishyashya ishyashya bundi niko ikinyarwanda cya kera mu mvugo ya rubanda hari imvugo ivuga ngo kugira imana avoire de la shanse iri jambo shanse riva ku kiratini kadere bivuze kwa yari ryo se haje o i eri isobanuye ikintu kikubaho kigutunguye utari ukiteze icyo kintu kiba cyabanjirijwe n'ibindi byinshi cyane se sekise poroduwi paha kuru do sirikonsitanse mu rundi ruhande amahirwe cyangwa ashanse abusana n'umwaku ari wo marashanse iyo kimwe muri byo kikugezeho ntawushimira cyangwa ngo umugaye kuba wumva byatewe n'izindi mbaraga udafiteho ubushobozi byitirirwa imbaraga z'abazimu imbaraga z'abapfumu n'ibindi izo mbaraga rero zitirirwa imana ariko si imana rurema barakubwira ngo wagize imana ariko ntabwo baba bakubwiye yuko ari ya mana rurema donti byumve gutyo ko ako gace ka gatatu ariko imana ariko akaba ari imana shansi tubyumve gutyo nyine reka turebe akandi gace ka kane kavuga ngo imana ome abantu bitwaga imana bitewe n'inshingano bafite mu muryango nyarwanda bigatuma bafatwa nk'abahagarariye imana rugira ku isi aba bantu bafatwa nk'imana zigaragara mu gihe imana ruremayo itagaragara mu gitabo le dio de nopere hagaragaramo ingero z'ibisigo n'amagambo bavuga baterekera abapfuye zerekana ko izina imana rishobora gukoreshwa bavuga umwami umukuru w'imandwa riwe ryangombe cyangwa umukurambere nyiri igicumbi defin protecteur de la famille hanyuma ha, twavuga rero ko abantu abo bantu bitwa imana kuko bafatwa nk'abahuza hagati y'imana rurema n'abantu haba mu mibanire n'abantu mu buryo bwo kwigorora nayo cyangwa se no mu mibereho y'umuryango aka gace nako ndumva tukarangije tugeze rero ku gice cya kabiri muribuka ko twagi gace twarebaga kitwa akavuga uko abanyarwanda babonaga imana mbere y'umwaduko w'abazungu ibyo n'ibyo turangije hanyuma tugiye ku ibimenyetso bigaragaza ko abanyarwanda bari abemeramana abanyarwanda bari bazi gutandukanya imana osense purople n'imana osense deriv mu migenzo ariyo kirute bakoraga bagaragazaga ko ari abemera abemeramana kandi ikaba ariyo itanga ibyiza ibi byagaragaraga garaga, iyo bashakaga kugira icyo basaba ima kandii, ba ima kavango, ah, gur. Gur. Ima imana rurema maze bakaragura bagaterekera abakurambere cyangwa se bakabandwa hari kandi ibisigo byinshi by'abanyarwanda byavugaga ubuhangange bw'imana rurema igice cya kabiri gifite uduce twinshi agace kambere kavuga ngo amagambo bavugaga mu migenzo a mu kuragura uragura divination yerekaga imana rurema ikiragurizwaho imana ikiragurizwaho Imana ma gamme. Umba man, écoute l'iman. Où s'en dimana, semunda. Si tu trouves le message que Imana Rurema a inscrit dans tes viscères, ou vit qu'elle Imana, y'a un Mumba Humba, m'a un ange, il a Montre le nous de cette manière. Rumba, a kanak? Reçoit achirimana Kanak. A Kanak. Reçoit l'imana. enter terre. imana soi toujour avec gendana n'imana shemine avec dieu tungwa n'imana ni soi entretenu par imana ngiy' imana y'abasindi na kibanda voisi limana de basindi ede kibanda kumva aya magambo uragura atangira abwira imana nyamaswa kumva aya magambo uragura atangira abwira imana nyamaswa akoresha aragura mbere y'uko ayibaga akayihamagarira gutanga igisubizo ku kibazo cyawajijwe aha rero imana kuba ari urugimbu umujwi w'inkoko intama cyangwa ikimasa umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi n'uwa munani uragura wabwire imana rurema ngo irinde imana iragurizwaho tanga ibisubizo nyabyo agasoza yibutsa ko aragurisha imana basoho kuruza basindi wabyaye abasindi na kibanda wabyaye ababanda baragurishije muri aya magambo bavuga baragura bisaba kuba umenyereye uwo mugenzo kugira ngo ubashe kumenya itandukaniro hagati y'imana rurema n'imana nyamara amaso abarimo gukoresha baraguze uragura rero siwe utanga igisubizo ahubwo gitangwa n'imana ubutumwa bushyikirizwa uraguza bitewe n'igisubizo imana iragurizwaho yerekanye birumvikana ko imana ishobora kwera cyangwa se ikirabura bitewe n'igisubizo cyagaragaye nta ngengere kanongereho bitewe n'igisubizo cyatanzwe n'imana ibinyujije n'imana rurema ibinyujije muri ya mana iri kuragurizwaho niba wumva biryoshye kanda layike kora sabusikurayibe kora sheya ugeze ku wandi dukomeze muri uyu mujyo tugende twiganirira turebe ko hari icyahinduka mu bintu nyine tubona bitagenda neza yewe agace ka kabiri rero kavuga mu guterekera abasokuruza agace ka mbere turangije kavugaga mu kuraguza ehe tugeze rero mu guterekera abasohokuruza aka gace karavuga kati mu guterekera abasohokuruza kiriti dezansetre abanyarwanda babaga bagamije kubagusha neza no kubaragiza imana rurema kugira ngo bagubwe neza batange amahoro ku bazima iyo ni imyemerera y'abanyarwanda ntabwo nkubwengu yemerewe ntabwo nkusabye nkawe cyangwa se reka reka mwenda kuri aka ngaka nisobanure kuko iyo bigeze hano numva biri sensibule mpamvu numva biri sensibule ni uko igihe natangiraga inzira muri za bibiri n'icyenda nagize nafataga umwanya mwinshi njora ayandi madini mvuga cyane ku bintu bijyanye n'ibintu twagiye tubwirwa tubona wenda bidasobanutse ibyicyo gihe nitaga ibinyoma uyu munsi nta mpamvu yo kubyita ibinyoma kuko singira umucamanza sinyingira umucamanza singica imanza donke ugasanga umwanya mwinshi ngufata ndi gukwesheninga cyangwa se ndimo kwibaza ndimo gushidikanya ndimo gusa nk'ushyira ku karubanda no kwandagaza kwandagaza imyemerere y'abandi ibintu nagiye mpfa n'abantu benshi nimba bavuga hano tuzabura abantu biturushye abantu barimo nk'uwitwa jile berwa abantu barimo n'undi witwa lambert ni amahoro usibye ko we mbona dusigaye tuganira neza kuko harabona ko nahindutse cyangwa kubera ko we adakunda gutinda ku bintu sinzi impamvu dusigaye tuganira nkumva biranashimishije ni ukurinda ndagukunda nta kintu kibi nabaga ngamije nabaga ndimo kuvuga ku madini yandi ni iki ndibuka ko hari umuntu wahise avuga atari ko igihe wihere uvuga ngo amadini aya nayo waduhaye ubwo iyo myemere yanyu ya gakondo tukumve ubwiza bwayo da irusha ubukirisitu nibi n'andi madini ugenda ujora imyemere y'abandi kubera iki bintu mu by'ukuri uko ngenda niga uko njye nsobanukirwa naje gusanga atari byiza cyane n'ubwo wenda muri icyo gihe numvaga ari byiza binaryoheye bitewe n'uburyo nabaga n'abaganafasha uruhande ariko kuri ubu ngubu kubera gufata kubera gushaka kuba netre cyane kuba ku ruhande navuga kutagira idini imbogamiraho kuko akenshi na kenshi se akenshi na kenshi wasangaga mu kujora idini runaka wifashisha ibihamya wahawe n'irindi dini runaka mu by'ukuri wenda nabibwira n'abandi bantu bakunda kubikora bakibirimo bakiri muri icyo gihe cyangwa se bakiri muri icyo cyiciro cyo kuburasinga andi madini no kuyabureminga no kuyahahaza nababwira ko mu by'ukuri ibyo bintu impamvu atari byiza ni uko ababitubijemo ikaba ivuga gutyo ababitubibamo kugira ngo tubishwaniremo akenshi na kenshi usanga bakoresha ya ntwaro tuzi twese yitwa divize purenye eee divize purenye utatanya abantu kugira ngo ubone ukuntu ubategeka neza kugira ngo ubone ukuntu bayoboka ubayobora cyangwa uh, se nanone no bikaba byarifashishwaga mu rwego e rwo kurwanira abayoboke kugira ngo ugaragaze ububi bw'a kanaka umukureho abayoboke baze bakuyoboke eh, kandi iyo bakuyobotse ziba ari inyungu kuko eh, ya maturo bya byacumiye nibindi nibindi no kugushyigikirayo imisanzu abadafite ubushobozi bw'imisanzu bakazana imiganda n'ibiki byose imiganda nkokunda ushobora kujya gukorera ku rusengero runaka cyangwa se kujya gutanga amaboko mu gihe udashoboye gutanga ubushobozi bw'amafaranga urumva rero ko nk'abantu bashaka kubaka ubumwe bw'abanyarwanda ntabwo ari iyo nzira twakomeza kugenderamo inzira yo gushwaza no kumwaza no gukobana kwirirwa tudukoba abandi ngo kubera iki mwemera ibi kuki musengamwunamye kuki m insinga muhagaze ku kimu mwambara amashusho cyangwa muyagendana do hari agashushanyo merutse kubona na ko katumye ntongera gutekereza cyane ni kwa kundi nyine ku mbuga nkoranyambaga tuba tugenda dufite ibintu tugenda turebaho hari umuntu wazanye agashusho bigaragara ko ari igishushanyo cyangwa se ari photoshope amafoto bafashe berekana umuyisilamu kumwe basenga nyine bunamye na ka kagofero kabo bagashyira agahanga hasi bamwe muri bonde tuzasanga bafite agakomo mu gahanga bamwe wa bakita niba ari sigida siniruka neza niba mbivuze neza icyonze cyo nuko bagira agakovu mu gahanga kubera uko gushyira agahanga hasi kenshi hakagera aho hakaza agakovu ubwo nyine mu myemerere yabo bafite ukuntu babyemera then berekana umuyahudi umuyahudi umu yari umu amupfukamye hejuru donk yariapfukamye yari apfukamye hejuru y'umuyisilamu wunamye hanyuma hejuru y'umukirisitu hari hariho umuyahudi ntiwo we uhagaze noneho abantu ba kapushoni kubera ko undi umuntu wakoze ishusho agaragaza nyine aravuga ati iyi shusho muremure ayibona mute agenda batanga ibitekerezo atanga ibitekerezo ariko nawe yari yanditseho ngo ni we igitekerezo niba ari kapushoni y'uwo muntu yashyizeho yari ngo murabona ko bano bantu bose bari gusenga umwe arunamye umukristo arapfukamye nyine uzi ko basenga bapfukamye hejuru y'umuyisilamu hanyuma umuyahudi mu nyine ari hejuru wowe uzi ko bakora izo bita aramantasiyo ku rukuta rw'amaganya ahandi bita ku rukuta rw'amaganya akenshi baba bahagaze nta ntebe ziba ziriyo arahagarara akazamura ibiganza akareba mu ijuru nyine mu gusenga akantu kantangaje karavuga ngo nubwo bwose ubabona kuriya umuyisilamu munsi yabyutse bariya bose bo hejuru bazagwa ibi bintu bifite ikintu bisobanuye cyane muri filozofi cyangwa se n'imibanire y'abantu ishingiye ku bwumvikane bagirana bitewe n'amadini barimo nihoha ndi nigeze kubabwira ndabwira nti buriya kugira ngo abantu batuye isi bazabashe kubana malagare de croyance diferance bazabashe kubana amahoro batitaye ku matandukaniro y'imyemerere bafite badahuje birasaba ko nk'abantu bafata ijambo mu ruhame ndavuga babavuga butumwa ndavuga abo bapuretire ndavuga abo yewe na papa bwe bakagombye kuba bumva ubumwe bw'abatuye isi n'akamaro kabwo kuva ku isibo kuva ku rwego urwego rw'isi bogeza ku rwego rw'isi niba utabasha kumva impamvu abantu bagomba kubana neza ubundi ntiwakagombye kubona ahabwa ijambo muri rubanda ngo uvuge hari abantu bavuga nk'uyu muntu koko ufata umwanya agahita yerekana uburyo uburyo habaho kwihuza kw'abantu abantu bakaba umwe ko bizaba ari ikibazo ubu ntabwo leta ibimubona ntabwo leta ibibona ko uyu muntu ari igitotse ngo abantu impamvu ngo amadeen ngo yatatanye wenda ntamuvuga none uyu munsi ntabwo ndibumuri umupasiteri witwa musisi rwose ntibisinze ikimenyetso wenda habonetse nk'uburyo nazahura nawe tukaganiraho ariko ukagabanya kuko hari ukuntu wenda ubishyiramo ubishyiramo ko warasomye ibitabo byinshi cyane by'amateka abantu bakaba bashobora guhita bumva ko ibyo urimo kuvuga ari byiza ariko ku rundi ruhande biria bintu byasya byasenya impamvu mvuga ko byasenya rwose ndibukuvuga impamvu nkuvuga n'iki impamvu nkuvuga n'uko mu bantu wibasira ushyiramo abahamya ba yehova babona babayemo nabanyenebo nze uburyo ari abanyamahoro rwose cyangwa se niba wenda bifite uburyo mu ntangiriro ababitangije batari beza ibyo gbyo ntago ari impamvu zo kubacira urubanza njye niko mbibona murambabarira ukongera ukavuga abantu bo ubwirukira imbuzi bwirukira imbuzi bwaramfashije byamfashije kubona neza ishusho y'amadini ndetse n’imibanire uriya mugabo uriya john mugabo ni umuntu usobanura n'uburyo yize ibintu bita reerasiyo interinasiyonari rero kuza ukamushwaza hariya uva imwe rwose ntabwo mbyumvana kimwe nawe uzambabarira wenda imana niba ishaka tuzahura tuzahura wenda tuganireho ku kintu kijyanye n'uburyo ubumwe bw'abatuye si wowe utabasha kumva njye ku bwanjye numva ahubwo bwo bukenewe kurusha uko ubundi kuba ubumwe bw'abatuye isi bwaba serete cyangwa bwaba ikibazo ni igihe bahuza umugambi mubisha nge ni ko mbibona ni igihe bahuza umugambi mubisha tuvuge nk'uko bakubwira bati ingeso ziri mu gace runaka zitari mu muco wabo ni zize zigishwe muri uyu muco nabo bazifate kandi bakazifatishwa ku ngufu icyongera ingenge n'icyo kibazo igihe wenda se bavuze bati ibintu mu by'ukuri aba ngaba bafata nk'ibyaha urugero gukuramo inda urugero kwica mu buryo bweruye urugero kuroga urugero gukora ibikorwa nyine bibangamira ubuzima bw'abantu ugasanga bigizwe itegeko ngo bishyirwe ahantu abantu babyakire bumve ko byemewe cyangwa se sinzi ukuntu ubwo nabisobanura nyine bumve ko byemewe aha ngaha wenda niho nshobora kuvuga nti koko ubumwe bw'abatuye isi bubaye ikibazo ariko ku buvuguti ubumwe bw'abatuye isi cyangwa se aya nakoreka nayo kuguhimbira baravuze ngo ekwiminizime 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 ubundi ni urusange rw'amadini mpuzamadini ngo mpuzamadini ni ikibazo ngo kuko ngo yabije gukuraho ngo icyatumye duto kubera icyumve ugomba kwitandukanya n'abandi rwose nakubaza icyo kintu vuzete ordonné prêtre cyangwa se hari ukuntu mpamvu ufite amatitire abaha ijambo muri rubanda ariko wenda byaba byiza mbe nka rya giriya hanyinya ntusibye ko nge ntariho igihe nkurikije inzira nanyuze nibyo nagiye niga kugira ngo mbashe kumva kino kintu nubwo ntari ordone prêtre nubwo ntari ordone pasiteri nubwo ntafite iyo titire ya musenyeri cyangwa Bishop cyangwa ikingo mvuge ngo ndike ariko ubumenyi numva mfite numva nabasha gufata numva nabasha gufata umwanya nkaganira n'umuntu nkuriya pasiteri musisi nkamusobanuza ibintu bimwe na bimwe mu byo avuga umuntu umuha ibiganiro kuri tivi yitwa yaroni rwose ndagusabye uzamfashe umpuze na pasiteri musisi ngeko buriya ntanabishatse nanashaka kordo neza ndumva ajya azitanga nkanamuganiriza huya none se rega ntabwo twazubaka ntabwo twakubaka ntabwo twakubaka ikintu ikintu gituma abanyarwanda baba bumwe ikintu gituma abanyafurika baba gituma ikintu gituma abatuye isi biyumvanamo bakareka abarabu bakareka kurwana n'abayahudi abayisilamu bakareka kurwana n'abakirisite mu bihugu bimwe na bimwe mujya ko intambara zihaboneka zishingiye kuri ibyo bintu ab'uruhu rwera bakareka kurwana n'ab'uruhu rwirabura bakareka kubakandamiza ntabwo byakunda ko icyo kintu tugihindura tukirimo kumva ko uwuzura umwuka n'utawuzura ngo batandukanye batandukanye batese kandi hari igihe kigera urupfu rukaza rukaba umucamanza wa bose kimwe batandukanye batese kandi bose nubwo uh... bajya muri ibyo ngibyo bigishwa fin defin bose bagaruka bagakenera kusangira ibijumba bagasangira imyumbati bagasangira amandazi bakanywa bose umutobe cyangwa se wenda umwaka avuga ati nyenda nk'umutobe uwo wuranywegasembuye ibyo nkibyo ntabo ari ibintu byakagombye kudutandukanye ibintu by'imyemerere rwose wenda nari mbikomojeho kugira ngo nsobanure impamvu ndimo kuvuga ku myemerere wa kinyarwanda kubera ko hari igihe cyageze cyangwa se hari igihe runaka najyaga ahubwo fata umwanya wo kunenga imyemerere y'abandi ntabwo njya numva kuri ubu ngubu si nyumva umuntu unenga imyemerere y'abandi agamije gusa kunenga ibyo bemera no wegaragaza ibyo wemera kandi iyi ni inama nagiriwe n'abankurikiraga arambwira bati wowe tugaragariza ibyo wemera kurusha uko uhora utubwira ngo eee aba ni aba ni aba bagira gutya na gutya na gutya aba ni aba ni aba we twereke iyo gakondo nyarwanda muhora mubwira abantu twereke ibiyirimo hano rero nibyo ndimo kubakorera nyine n'ibyo ndimo gukora nifashishije inyandiko nohererejwe n'umwe muri mwe witwa leon patrick gatete nawe waduha igitekerezo cyawe ukurikije ibyo turimo kuganira aha ngaha nawe waduha analize yawe narababwiye ngo ingara kireyative atsi netiwake ntabwo ari ikintu gitoya ni ikintu cyagutse nk'uko ubyumva nyine ni netiwake ni ihuriro cyangwa se ni ihuzanzira ni kireyative atsi ni uburyo ubugeni burema muri ubwo bugeni burema rero kireyative atsi harimo ubugeni mbera jisho byinshi mwagiye mubibona twagiye tubibaha uko twabishoboye burya ngo mwarya bihora twagiye tubaha nyine ibyo twari dufite ariko kugeza ubu ngubu turagenda tubona abantu batandukanye batwiyungaho byadushimisha tunabonye benshi hanyuma ikan ingara kiretive aci netiwaki ikagira amashami menshi igisobanuro cy'ingara koko kikagaragara ntikomeze kuba ikintu kiri mu gipfunsi cya mu gusa ahubwo uwiteka agapfumbatura ikiganza cye agahaza kwifuza ko ibiriho byose anyujije muri ingara kiretive aci netiwaki buri ayi kani yesi wii kani wii keni pureyi wii keni purici byose turabishobora byose twabikora wii keni kireti wenda ngo hari n'abatabyemera batemera ko bashobora kurema muranyihanganira ariko buriya imana yararemye hanyuma iha ibyo yaremye ubushobozi bwo gukomeza kwirema ngo ni ko mbyemere bwo gukomeza kwirema gukomeza kuremana gukomeza kuremerana komeza eee bikomeza kwikuba kenshi kubera ubushobozi uhoraho witeka umuremyi yabishyizemo niba rero twemera yuko turi abana b'umuremyi bisobanuye ko natwe ubushobozi bwo kurema buturimo noneho ikirenze kuri ibyo ubushobozi bwo kugira icyo duhindura mu bitagenda neza nabwo buturimo ahubwo utabisobanukirwa ni byo akenshi usanga biteza ingorane turiye ingorane zitandukanye ugasanga ikibazo cyavutse kubera ko hari umuntu waje kukubwira ko udashoboye hari umuntu waje kukubwira ko ibyo urimo ari ibya gipagani hari umuntu waje kukubwira ko ibyo urimo ari imyangaro ko ari ibishenzi twabibonye hano muri ino nyandiko twaranabibonye mu gice cy'ubushizi hari umuntu waje kukubwira yuko burya bwose ibyo urimo ntabwo bikwiriye ugomba kubireka ugakurikira ibye hanyuma umaze gukurikira ibye uyu mwanditsi yarabivuze neza ati twahindutse ibihindu ugembe ntabwo twabaye tukiba abanyarwanda nuko twari tumeze mbere y'umwaduko w'abazungu mbere y'umwaduko w'ivanziri mbere y'iy'icyo bise inkuru nziza mu by'ukuri inkuru nziza yakagombye kuba yubaka amahoro mu bantu ariko muzabyitegereze neza ntabwo nzi niba ari amaso yanjye areba nabi kuva baza nta mahoro twungeye kure hari ambwira ngo harundamushuje cyane bernard yigeze kumbwira ngo reka wabaye ngwisembuye ngo ibyo kurucunshu byacikaga hari umukoroni uhari fayine reka tuvuge ko byacikaga none isi ubundi ni n'indakubwiye ko abanyarwanda barabatagatifu uzabikubwira nawe azaba azabakubeshye aho nawe si impemer ari abantu hantu ku runturuntu kandi abanyarwanda nibo baciye umugani baravuga ngo ntazi bana zidakomanya amahembe bivuze rero ngo mbere y'ubukoroni mbere y'umwaduko w'abazungu mbere yo kwinjizwamo ivanziri ntabwo mbere y'idini mvamahanga ibibazo ntibyari bibuze ariko hari uburyo babikemuraga hari uburyo babanaga nabyo kandi noneho bw'ivanziri ryari rije ryagombaga kuza kunganira rigafasha ba bantu noneho gukosora ibikosamye cyangwa se koza ibyanduye da niba ariko twabyita kandi ga reka wenda tuvuge gutya sibyo niba koko hari haje sivirizasiyo reka tuvuge ko ari sivirizasiyo ko isirimu niba koko hari haje isirimu ubu mubona uburyo dusigaye twubaka mubona uburyo dusigaye twambara mubona uburyo dusigaye dukora isuku yo ku mubiri mubona uburyo dusigaye turya ni imirire ntabwo bivuze yuko n'imibanire itagombaga guhinduka ariko ikibabaje abanyarwanda bakomeza kubana nabi barahinduka mu bigaragarira inyuma barahinduka mu myubakire barahinduka mu mirire barahinduka mu bintu bijyanye no kwitwara mu nzira gusirimuka kumenya ubundi bwenge gutwara ibinyabiziga barimo n'abatwara indege harimo ariko kuki dukomeza noneho kugira ya mibanire iteye agahinda ituma umuntu yibaza ngo ariko aba bantu ndeba ku isura kuki mu mutima atari ko bimeze eee hari ibindi bihugu usanga birimo abantu ntabwo ari ngewe bivuga yewe n'abahanzi banyu namwe ubwanyu mukunda kuvuga ngo mu rwanda ngo hari abakobwa beza niba hari abakobwa beza bivuze ko hari n'abamama beza babyaye abo bakobwa bivuze ko hari n'abapapa beza babyaye abo bakobwa kuko abo bakobwa ntibibyaye sibyo ni ukuvuga ngo hari uburyo bote egisiteriyeri iri ku rwego kabisa rushimishije ku buryo bavuze ngo ibihugu bitanu bya mbere bifite abakobwa beza muri afurika u rwanda ruzamo uko bimeze se ndabeshya ntabwo ndi kubeshya akantu kantu rwose ndavugisha uko nawe urabizi nawe nawe uteze amatwi urabizi ko hari igihe wireba mu kirori ukavuga uti ''kamenya i am not sogole'' igitabo ntigeze gusoma nkitijwe n'umugabo witwa andre ndamushuje cyane igitabo cyari kirimo uwitwa Sunjata niba ngo ni mama we witwaga sogole ariko ngo bakaba abafashe igihe cyo kwiga umwanya munini ibyo bitabo ngo barabisomye ndetse babyigamo ngo urumva ni ya mateka yajya abagenda nkurikirana nyine bivuze ngo iyi sitori arayisomye nkisoma rimwe kubera ko ntanabyize bitindaho cyane gusa icyo nibuka ni rubawoba n'ibiki ngo uwo mwana uwo mwana sunjata uburyo yafashije mama we kandi ngo mama we yari mu se yagombye kumuta kubera uburyo yasaga ku buryo na n’uyu munsi ibihugu bimwe na bimwe wenda no mu rwanda iyo uvuze ijambo sogoro izina sogoron abantu bose bahita bumva sogoro nyine umugore mubi usa nabi ariko bitabujije ko ushobora gusanga abenda aho ngaho bitwa sogoro imbere ku mutima ari abantu beza cyane mu miterere mu kwakira abantu mu kumva ibintu mu kwihangana mu kubabazwa ariko ugasanga agumana umutima mwiza bundi icyo nicyo cyakagombye kuba kiranga abanyafurika iyo ugeze hano mu rwanda abantu bagira inzika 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 ikaba imyaka mirongo itatu mirongo ine mirongo itanu mirongo itandatu mirongo irindwi ijana ubu ibyo bintu byazatugezeho inzika inzangano noneho ubwibone ugasanga umuntu yumva abandi bose ari ibihehesho ibihehero imyavu n'imyangaro ibiho bahingana ibyo bintu ni ukuri mu bireme ubwiza bw'inyuma bwanyu bujye bugaragara n'imbere imana z'i rwanda inyuma n'imbere ngo ukusi mbere ni na ko usa ku mutima ni ukuri ayo magambo abagirirwe ukusi inyuma ni na ko usa ku mutima hari wabiririmbye wabiririmbyenda ari bruce merode niba nibuka neza n'ujye uhinduka ukusi inyuma ni na ko usa ku mutima ubu ayo magambo akuvugiweho ntabwo yaba ari meza byaba bibabaje kuba usa neza inyuma ariko ugasanga umutima wo uwawugereranya n'ikintu gisa nabi yasanga ari ikara ikara yasanga ari ikara nayo ndimo kuvugana n'ingeze ku gace kavuga ngo mu guterekera abasokuruza biba ngombwa ko nisobanura kugira ngo mumenya impamvu ni kuvuga mwumve n'uburenganzira mbifitiye ese ubundi bavandere kambabazi kuki iyo umuntu aje kuvuga ngo Imana yasaka hasakane aburahamwe na yakobo kukimutajya mumwirukana ariko uvuze ko aje guterekera abasekuruza cyangwa se akanabivuga konjye ntabwo nterekera ntabikuraheze nta nibyonzi mbaye mbizi nanabikorana wizi purawudi wizi purayidi ntabikoraka bisa aveke perezida ariko ntabyonze bon noneho rero mbivuzeho ubu hari ugiye guhita avuga ati Satani kwa kinarayesi abazimubashyi wibuke ko mu bazimu twikarimo n'abawe n'abasokuru bawe ubwo rero niba uhora utwika abasokuru bawe gahatwa njye ntago natwika abasokuru banjye none jenepa yu la chanze do rekonete nkuko nabyifuzaga ubwo rero aho bari bagira amahoro uhoraho abiyereke nubwo bwose wenda tutabashije kubana no kubonana no kumenyana nk'uko nabyifuzaga ariko nta n'impamvu yo kugira ngo nicare numve mbafitiye urwango ntabwo mbanga nta n'urukundo komutere ndasimbeshya jya wivugisha ukuri wakunda umuntu wakunda umuntu wakubyaye akakujugunya ugakura ushonje kandi w'urugo rwe rwaramenaga ibyo kurya ndetse urwo rukundo ndarusaba imana iza ndasaba imana iz'ameko kugukunda bose we bivuze ko ntinyana no kumuvuga izina ijwi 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 n'aba aretse hano rero uyu mwanditsi we aravuga ati mu guterekera abasokuruza mu guterekera abasokuruza kirute de zansetre abanyarwanda babaga bagamije kubagusha neza no kubaragiza imana rurema kugira ngo bagubwe neza batange amahoro ku bazima amagambo batangizaga yagiraga ati sekagasa ni k'i rwanda soya nuva metere du rwanda ubwo nyine ndagenda mfati umuntu ntabwo ari njyewe monsieur gatete yagiye akora ku buryo abitraduiza no mu gifara agira ati rero seka gasa nikirwanda swa no favorable matre durwanda seka gororoka ri swano favorable sindabanzi ecarte les enemisindabarozi ecarte les empoisonneur wumve mu kurambere dene nuze kute o grand pere nyira igicumbi matre desean iyi niimana yeze voisi imana ki gure le boneur kia augure le boneur unsindirabanzi naka nak nak ecarte lesenemi ngokamuvuga ka. nz yashyize entreparenthese nak ati aya magambo ni ugusaba kurekure buturwa umukurambere ushinzwe kurinda umuryango abandi bazimu bagamije kwihimura ku muryango no kuwugirira nabi interuro ya mbere irabwira umutegetsi w'u rwanda imana y'u rwanda ni nayo iturwa isengesho kuko ariyo ikwiriye gusengwa hano mu isi nimba impamvu bavuze ko imana arurema ntabwo abantu bayisengaga ahubwo basengaga umutegetsi w'u rwanda imana y’ijuru n’isi cyangwa se imana rurema ntabwo yabaga ikeneye gusenga ubwo niko babyumva nawe uraza kutubwira uko ubyumva hanyuma bisengeraga umutegetsi w'u rwanda ko ijambo gusenga cyangwa se gusengwa nabwo ubwaryo ngo ntabwo rikomoka mu kinyarwanda ni bimwe mu biganiro nagiye nkurikirana aho ngaho nyine muri ubwirukirembusi yego cyangwa se nawe yabaga yatumiye barimo ba nsanzabera jean tudiyu Umwanditsi n'umusizi n'abandi batandukanye ndetse n'ibitekerezo abantu baba bagenda basangira ku rubuga interuro ya kabiri irabwira umukurambere ari we ariwe igicumbi uyu mukurambere ni umuhuza hagati y'imana n'abagize umuryango wumve mukurambere igicumbi tugeze ku nteruro ya gatatu ariyo ntangiriro y'urutonde rw'ibintu bitandukanye uterekera asaba imana rugira kandi batubwiye yuko gusenga batubwiye ko interuro ya mbere irabwira umutegetsi w'u rwanda ari nayo iturwa isengesho kuko ari yo ikwiye gusenga interuro ya kabiri irabwira irabwira umukurambere nyir'igicumbi uyu mukurambere ni umuhuza hagati y'imana n'abagize umuryango interuro ya gatatu ni intangiriro y'urutonde rw'ibintu bitandukanye uterekera asaba imana rugira twabonye ko imana rugira ivugira mu mana yeza ariyo itungo cyangwa se cyaki cya cyatsi baragurisha cyangwa se cyaki rwarugimbu n'ibindi iyi ni imana yewe unsindira abanzi ni akana kana kana reka twikomereze ubwo nacyo turagishyira mu bibazo tuzabaza tete umunsi azaba yatwemereye kwitabira ikiganiro noneho tukamubaza ibibazo bitandukanye bongo tugeze ku gace ka gatatu kitwa mu mukubanwa wahavugaga bati gahorana imana rya imana soit swa tujuhavegitwa oho ryangombwe urampe gutunga do ne la richesse urampe kubyara do ne la progeniture urampe kurampe donne ne une longue vie nanjye nakwibaza None se ko ikibasabaga ryangombwe imana ntabwo ibingibi yabitangaga cyangwa n'ibyamirire twumva bavuga ngo ubutunzi bw'isi bwose buri mu maboko y'uwundi muntu utari imana bityo rero niba ushaka kubusaba wakagombye kubusaba wa muntu hari umuntu mu byanditswe byera bimwe mwita ngo ni byera mu mubyanditswe bibiriya isezerano rishya hari umuntu wasanze yezu cyangwa yesu aramuvuga ngo nundamya byose ndabiguha mpamvu ko abanyarwanda nabo bakaba bari barakamenye kera bajama ntago basabaga imana imana se wayisabye wambariza imana ku kwishyiga ikagusiga ivu kandi iyo iyo muguzi iraguhendera aguha ni’muguru, rero iyo byabacangaga bikaba ngombwa ko basaba ntabwo basabaga rurema ahubwo batangiraga kwisabira ryangombwa gahorana imana ryangombwa urampwe gutunga urampwe kubyara urampwe kuramba reka twumve uko umwanditsi we abisobanura kuko ko kari akangira agira ati iki ni igisabisho gito kandi cyoroshye ukivuga ababwira ryangombwa umutware w'imana mu nteruro ya mbere abanza gusaba imana rurema ngo irinde uwo ryangombye ufatwa nk'umuhuza w'imana rurema n'abantu mbese uwo mugiye kunseka nkuko na ndimo kubiseka ko dusaba imana abayisilamu iyo barimo gusenga cyangwa se iyo bavuze kuri muhammadi bahita bavuga ngo imana imuhe amahoro n'imigisha uko bimeze se niba mbeye nshya munyomoza none abanyarwanda nabo bahitaga mbere yuko basaba aryangombe bahitaga babanza bagasabira bagahita basaba imana bahitaga babanza bakamwifuriza guhorana imana gahorana imana aryangombe imana suwata vekwa imana suwata ejo havekwa oryangombe mba muzajya mumbabarira abakundaga cyangwa itwenge ndimo kwisekera bakabona ngo hehewe ngo ariko dusigaye wisekere nta umuhumure ntaho kizajya rwose nubwo nta videwo turimo gukora ariko tuzajya tujya tuzajya ku buryo kiba gihari kuko niba ibintu bisekeje se nzajye numumiriza oya nubwo tutarebana nzi neza ko turi kumwe kandi nubwo tutari kumwe ku mashusho nzi neza ko turi kumwe mu buryo ubwo ku mutima turakundana rero turi inshuti n'ubundi uzajya uza ubyumve nyine ubitege amatwi ubundi ushyire mu bwenge kwa kuntu bajyaga mbonaseka bizajya biza yeezi bizajya biza aha ubwo nyine twarebaga gahorana imana rya ngombwe n'impamvu yayo mwanditsi rwose yabisobanuye neza mu nteruro ya mbere abanza gusaba imana rurema ngo irinde uwo rya ngombwe ufatwa nk'umuhuza w’Imana rurema n’abantu. interuro zikurikiraho ni urutonde rw'ibyo asaba akabibwira ryangombe ariko abisaba imana ruremo gatete uratubeshye uratubeshye hano uratubeshye pe uyisuduke uhita icyumye aricyo ariko kirari cyumye nyine icya kabiri agace ka kabiri kavuga ngo ni ibisigo bisingiza imana twarebaga nyine mu bijyanye no ku bantu aka gace karavuga ngo ibisigo bya kera byafatwaga nk'ibimenyetso byizewe bigaragaza ahahiseho abanyarwanda iyoboka amana gakondo ni umwe mu mirage abatubanjirije badusigiye mu buryo bwizewe reka dufate urugero rwa bimwe mu bisigo bigaragaza ko abanyarwanda bemeraga imana imwe imana rurema imana y'u rwanda abatabazi bagira regerriye en de ubwo nawe uraza kutubwire ko wumva wabitera ariko uyu mwanditsi arabuze ngo abatabazi bagira abatemera igisigo cyahimbwe na ndamira yamuhabura ku ngoma yakiri makabiri rujugira igihumbi magana atandatu mirongo irindwi na gatanu kugeza mu gihumbi magana arindwi n'umunani uyu musizi ahamya ukwemera gakondo kuvuga ko imana ari umuremyi we byose cyahimbwe mbere cyane y'umwaduko w'abazungu baje kuza mu gihumbi magana cyenda guhera ku mugarago wa mirongo icyenda n'umunani umusizi agira ati uwabonwe n'imana ahora amanura suru wiki eyateri l'imana ne cesse de limiter. Wa bon, niimana hora anura. On dit qu'on dit que kuma anura rokimo imana. ukimani hita mubatesi. Je te dis comment imana choisi parmi les braves. Igatora tora uita de la ho. Le martyr qui assure le succès au combat. Oka be shangonga yaban. Et toi, tu inventes que je moque des guerriers. Hey, oh, Nga De qui me suis-je moqué? M'oublie-je co? Allé Je te dis seulement que c'est lui, Imana, qui choisit parmi eux un martyr pour la nation. Yarem n'ebosse, Lui? Qui les a tous créés, ce créateur de toutes choses. Bila tukuye ishyembe icumita ibindi bihugu. En sanglanté et la corne. Bila tukuye ishyembe icumita ibindi bihugu. Ishyembe cyangwa ihembe. Nyagamwe mbangwa mvuga ikinyarwanda gikaze ariko nange mpuye n'ikindi kindenzeho. Mu gi et la corne qu'il enfonce dans d'autres pays. iki gisigo cyahimbwe na ruganzu wa kabiri ndori afashijwe n'umusizi rwose ku ngoma ya kirima kabiri rujugira igihumbi magana atandatu mirongo irindwi na gatanu kugeza mu gihumbi magana arindwi n'umunani cyasubiwemo n'abagorozi bo mu itsinda ry'abasizi b'ikirori uyu musizi ahamya ukwemera gakondo kuvuga ko u rwanda rurinzwe na rugabo iki gisigo cyahimbwe n'umwami cyemeza ko hari izindi mbaraga zirinda gihugu umwami akaba azihagarariye gusa u rwanda rero bwari ubwami bukomoka ku mana kuva ku mukaragu wa makumyabiri na kabiri umusizi agira ati umugabo ushaka ibyatungirwa atungirwa enome qi veu provesa valeur yendereza abagabe b'ingomangogoma cherche noize au roi du nord nti bahagurukira busabikoze il ne se dérange pas pour rien abana bari kwishimwe les combattants qui sont sous l'entendard d'Imana ingoma itabarugwana rugabo car le pays est défendu par le Tout Puissant. Agaccha kaga tatuya kisengo umunamisumun le roi n'est pas un homme ordinaire. Tuaccha le makureva ibigara Gaza uburijon ainyarugwanda nini vemera imana tijeriti kongo ibimenye tse ibigara Gaza ko ainyarugwanda bari abemera man agaccha lero tugezeho karavuga ngo umwami tw'umuntu eee ahangaha yatraduje avuga ngo ruruwane pazi nomi ordinaire iki gisigo cyahimbwe na semidogoro ya gasegege wo mu benegitore wakomokaga kuri kigali wa mbere mukobanya ngoma ya mibambwe wa mbere se ntabyo uyu yabayeho mu gihumbi magana arindwi mirongo ine na rimwe kugeza mu gihumbi magana arindwi mirongo ine na gatandatu iki gisigo ni kimwe mu bihamya ni kimwe mu bihamya ukwemera gakondo ko umwami ahagarariye imana mu baturage niwe wakira ibyiza by'imana ku gihugu kuva ku mukararagu wa mirongo itatu na kane rero agira ati “Henga hengambwira umwami aho imana yubatse perimetemo akeje apurene orwa ruriya uwo abite imana Narahageze izina wenyine narahageze je suis arrivé dans sa résidence personnelle Imana nyibona m'ija birumu c'est là que j'ai pu contempler Imana nsangariwe mana twambaza j'ai compris que le roi est Imana rendu accessible à nos prières Indimana ni uyizi Imana invisible celui qui le connaît. Tout un indien doit crever. Quant à nous, nous voyons le roi, le représentant. Oyunuemu Mukuru Wabamukurida, Celui-ci est le plus grand de ses prédécesseurs. Niwema na Nguyu. Celui lui Imana. C'est lui Rugabo. Niwe Mana Dusaba umuriro. Celui lui Imana auquel nous demandons du feu. Eh, nebokako arakana uba vosekongo kujecumu ganura umuga miya cha na abantu bose bakaza kuba ariwo bafataho ibi bintu naje kubisanga muri n'ababwiye nize muri um, brahma kumaris hanyuma nkaza no kwiga mu, muri um, hitwa kerara mu um, majyepfo y'ubuhinde mu bijyanye no kuba buriya mu rumuri habamo imbaraga haba zitangaje ku buryo hari aho bagusaba gucana ariko abantu ntibazana ibibiriya ti bitandukanye cyangwa imyamba itandukanye oya ahubwo umwambi initiyari ugaturuka ku muntu umwe ukuriye uwo muhango barimo gukora akaba ariwo ucana noneho abandi bose bagafata kuri urwo rumuri akaba ari nta wundi wemerewe kuba yazanye ikibiriti ngo yicanire ku ruhande rwe uramutse wicaniye ku ruhande rwawe ubwo uwo muriro ntaho waba uhuriye uwo muriro nta hantu waba uhuriye n'undi muriro uri bucanwa aho ngaho cyangwa se niba bacanye igishyito mwese akaba aricyo mukongeza ko hano kujya gukongeza ahandi hantu bifite rero ikintu bisobanuye gikomeye cyane niyo

mu buryo babikwerekamo hari ibyo batakwereka babiguhisha ubundi bakabikubwira mu buryo butumvikana neza ntibanabigusobanurire neza ariko ntaribagirwa reka mbabwengu ngo mujye mukurikira ikiganiro gica na cyo hano kuri yutube cyitwa hakurya y'ubuzima uwo mwarimu atanga ibintu byiza cyane ufite umwanya wahera nko ku kiganiro cya kabiri cyangwa icya gatatu ukagenda ubyumva neza n'ubundi n'utangirira hagati bishobora kuzakugora kugira icyo ufata kuko n'ubundi buryo yigisha bisaba ko kugira ngo umwumve neza bisaba ko uba ufite baz cyangwa uba ufite ibindi wigeze kumenya kuko ni inyigisho nziza cyane kuri njyewe numvise ari nk'igisubiza imana yohereje abanyarwanda uriya mugabo bamwita nde bamwita claude metamacu ndagusuje cyane ubona na byaragoranye ariko buriya tuzabonana ni ukuvuga ngo abanyarwanda bakeneye umuntu bagarura ku mwana nyabwo ku mwana y'ukuri ku mwana atari ukuvuga ngo mu idini ngo cyangwa ngo muri gakondo ngo cyangwa ngo mu bi ahubwo abantu abantu bakagaruka kumenya kugirirana neza kuko ubundi bugomba kugirira umuntu neza n'uko inezi kugarukira agira inyigisho nziza cyane n'akunze kumvise rwose ari nko gusuka amazi mu muhogo wari wumagaye ni ukuvuga ngo ibintu yigisha ni ibintu bisobanutse neza biri ku murongo atanga atanga n'amareferanse akakwereka aho yabivanye akakwereka akaguha buri kintu cyose ukeneye akagusobanurira ni ngo hahirwa cyane abo yigisha mu buryo buri diregite njyewe mubonera kuri yutube gusa ariko nifuza ko byazarenga yutube wenda tukazahura ibintu nk'ibyo ngibyo dukomeje rero wenda kokari agaciyemo uyu mwanditsi akomeza avuga ngo abajya gutunga tujya gutunga imigisha iwe turacyari kuri cya kisigo cyahimbwe na semidogoro ya gasegege cyitwa ngo umwami si umuntu urabona n'undi musizi nawe wavuze ngo umugore si umuntu nyine ni cya kinyarwanda muza kumva kikabagora ubwo umuntu wabuze ngo umwami si umuntu cyangwa umugore si umuntu ushobora guhita utekereza ko yamwambuye uwo muntu ahubwo arenze umuntu niko

le souverain que voici, le souverain que voici, boit le lait très parimana. Na trin akadu kamir. À son tour, lui aussi, très pour nous. Amataga kuira ibgam. Am, amataga Ainsi, ibga le lait devient abondant dans le. Ah, je iminota ibaye myinshi rwose isaha iri hafi kuzura isaha irenzeho iminota cumi n'itandatu ariko bari ntizabura ibyo dukatamo reka tuzahere kuri aka ngaka imana yabonye inka imana yabonye inka imana kiya puresitine le vage imana yabonye inka reka bariho tuzahere ubutaha tubashimire cyane mwese mwakurikiye iki kiganiro tubabwira ngo ibihe byiza cyane kuri mwese ni iby'agaciro kenshi kuganira namwe hatariho rusaku rwa kumanywa ni iby'agaciro kandi kuganira hatagombye imyiteguro myinshi za makiyaje gusokoza imisatsi gufunga ibitambaro gutunganya kamera abandi umwe buriya bihayindi desi ni ikiganiro kijya kubageraho umuntu aba yapapayitse yabize icyuya ariko kano kantu ndabona ari keza ku ruhande rwa ndabona ari keza nawe uzatubwira uko ukabona ese dukomeze amawudiyo tu dukomeze gutya tugende tuganira gutya cyangwa se dukore ibishoboka byose videwo ziganje bikunze ziboneke sinzi nk'amwe nigeze ko babwira ngo mujye mugerageza kwicara cyangwa se kutaba mu gikombe muzamuke muhagarare ku musozi ariko ni ku musozi atari imana yaha yahabazamuye izabamanure basubize mu gikombe kandi ntibasubizeyo muzabyemere uce bugufi natwe rero duciye imbere duciye bugufi mbere y'ubwiza bw'uwiteka mbere y'ubwiza bw'imana ihoraho kugira ngo abe ariyo iba inyacyubahiro kurusha uko twebwe wenda twakwiyumvamo gukomera ubuhangange ubwema n'ubushongore n'ubukaka n'isheja n'ishema eee tugatangira gukeka ko dukaze kandi wapi imana yonyine niyo ikomeye niyo duha umwuka duhumeka niyo duha kuramba no kuramuka niyo duha byose tuba dufite rero nasoza mvuga ngo ni ukuri we wakurikiranye kino kiganiro kuva ku munota wa mbere ukaba usozanyije natwe wumve ko uri uw'agaciro gakomeye wumve ko uduteye inkunga ikomeye kandi ko igihe runaka uzabyu uzabyu uzabigarurirwa yego uzabigarurirwa kuko uburyo buryo utwitaho nawe nibwo buryo uzitabwaho uburyo wita ku bandi nawe nibwo buryo uzitabwaho ibyo twifuza rero ni uko habaho impinduka mu byo dukora bitari byiza bigahinduka byiza hanyuma nk'uko abanyarwanda tuvuga ngo turabemera mbere y'umwaduko w'abazungu ndetse na nyuma y'umwaduko w'abazungu nyuma y'ubukoroni nyuma y'umwaduko w'amadini nyuma y'uko abantu bafashe igihugu kibonye ubwigenge nk'uko bivugwa n'ubwo bamwe babyemera abandi ntibabyemere ntabwo byombi mbishinzwe cyane uko kuba abemera tukongereho gukora ibikorwa bitugira abemererwa iyingiyi yambwira abantu ngo ese ko twemera imana tujya dushyiraho umwete cyangwa se tujya dushishikazwa no kumenya niba natwe itwemera buriya turamutse tubigenje gutyo hari ibintu byinshi byahinduka twajya tureba no mu mikorere yacu guhera mu gitondo kugeza kuva izuba rirashe kugeza rirenze tukibaza ngo esike ko nemera imana iyo iranyemera iki nakora noneho ngo inyemere mwese mwese rero mbifurije kwemerwa n'imana mbifurije gukundwa nayo mbifurije kugirirwa neza nayo mbifurije ishya n'ihirwe muhaye muri kandi mukunde ababakunda ndetse mukunde n'ababanga kugira ngo mugirire umugisha utagabanyije kuko nimukunda ababakunda gusa wa mugabo Yesu yaravuze ngo nimukunda nimukunda ababakunda gusa ntacyo muzamukoze kuko n'abapagani niko babigenza n'abanyabyaha niko babigenza abapagani ariko ubwo n'abanyabyaha niko babigenza bikundira ababakunda wowe rero ukunda bagukunda ukunde n'abakwanga ikiruta byose n'ibishoboka aho ubona bishoboka ubagirire neza ubundi witambukire uzaba ubarunze yaka ku mutwe nitwa mugwiza jerry yi I ikan TV kora subscribe kora like kora share ubundi tujye dukomezanya cyawo cya ciao. Yes, Pleure pleurer, Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé? Tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. viva son, visage mon gars, boumé tout l'imana, iyo nkurushenge niyedohe ngofo zokorwanyeumwanzi imana yo nyine niyo nkurushenge niyeedohe ngofo zokorwanyumwanzi iryo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka nube turi imana ivyo bibazo biguteje umutwe bizakemuka nubeturimana ngahihanagure amarira yawe utayirusenge iyakuremye Ngahi hana gure Amari raya we Uta jiru senge Ia gure nye Qu'est-ce qui s'est passé Et tu pleures comme ça Il ne faut pas pleurer